Hello guys, mbanje kubasuhuza mwese, abari mu Rwanda n'abari hanze y'igihugu, ndabasuhukije. Kora subscribe, ufungure inzogera, abayikoze ni ab'agaciro kuri twe. Noneho maze twigane. Ubu ngiye kubigisha ukuntu wareba watch time cyangwa views wakoreye buri kwezi. Twagiye. Uraza ukagica no kuri browser yawe, ahangaha muri application. Wanza guca muri browser yawe, ukayikandaho, wanze ukandikamo YouTube Studio. Iyo ukirangiza kubyandikamo, ihita yizanamo. Dore ngiyi, ugahita uyikandaho, ukayinjiramo, ugahita ukanda kuri rino jambo ryanditseho YouTube Studio, ukarikandaho. Iyo urikanzeho rero, urabona ko usubiye muri YouTube yawe Studio. Uraza noneho ugahita usubira inyuma, ukajya muri application zawe, ugahita uyitsibamo YouTube Studio, ukayitsibamo burundu, ukayitsiba yose. Noneho uza kuyigaruramo nyuma. Noneho ukaza ugasubira ahandi, ugakanda hano handitse YouTube Studio. YouTube Studio, ukaza ukinjiramo nyine nk'uko bisanzwe. Ubwo nyine ubwo wakanzeho mu gihe interineti ziri kugenda gake. Noneho ugahita uza, ugahita ukanda hano ngaha kuri kano ka kabiri. Kamze nkabereke neza. Dore ni kano kajambo ka kabiri, ukagakandaho. Ukimara gukandaho rero, uhita uza hano, ugahita uscrollinga, ugascrollinga. Kandi mwibuke yuko iyo telefone yawe itameze nk'imashini, ugomba kumanza wayigira nk'imashini. Uraza ugahita ukanda kuri turiya turongo dutatu two hejuru tuzamuye, utu ngutu. Wamara kudukandaho, ugahita uza hano handitse desktop, aha hasi, ukavivura aka ngaka kugira ngo telefone yawe ikore nk'imashini. Ubwo rero telefone yawe iyo itangiye gukora nk'imashini, ubu urabona ko uscrollinga bigakunda. Kandi mwibutsa gukanda subscribe, ugafungura n'inzogera. Kadukomeze twigane, dukomeze twigane. Uraza rero, iyo ugiye kureba views total cyangwa ugiye kureba watch time, ukaza ugahita ukanda kuri kano ka gatatu, kano nshizeho agafishi, ukaza ukagahita ugakanda. Rero iyo ugakanzeho nyine, urategereza, connexion nyine ziba zabaye nkeya. Wamara kugakandaho, urabona ko bahita bakuzana ibyo wakoreye mu kwezi kumwe. Dore ngizo: views, watch time, subscribe. Ubwo izi subscribe, watch time, views nizo uba warakoreye mu kwezi kumwe, ukwezi kumwe kabisa. Dore ni izo: subscribe, views, watch time. None iyo ushaka kureba izo wakoreye mu gihe kingana n'amezi 9 cyangwa amezi 2, 3, umwaka, uraza ugahita ukanda ahangaha, sorry, uraza ugahita ukanda hariya hejuru hari kubona handitse iminsi 28. Iyo ukimara kuhakanda, bahita bakwereka ati amezi, ukwezi kumwe, amezi 9 cyangwa umwaka. Dore ngiyi, iminsi 350 cyangwa iminsi 7. Noneho ubwo tugiye kureba iz'umwaka wose. Z'umwaka wose dore ni izo. Kanze tuzirebe, tuzirebere hamwe twese. Ukaza ugahita uyikandaho. Iyo urangije kuzikandaho, bahita bakwereka byose hamwe, total ya byose. Ukaza, dore total, dore ngiyi ya views. Watch time, subscribe. Izi nizo total uba waragize mu mwaka wose. Abantu iyi videwo ishimishije, mukore subscribe, mufungure videwo, munasharinge, musharinge nk'abantu batanu.